Shalom, shalom, nshuti y'umusaraba, ndagusuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, urahera hahera, Imana yacu niyubahwe, Imana yacu nisingizwe, Imana yacu nikuzwe, ibiri mu isi byose nibizamure amaboko yabyo bivuge yuko Uwiteka yera, amavi yose yo mu isi napfukamire Imana isumba byose, indimi zose zo mu isi zatureka ari uwera, yo abari mu isi bose bavuge yuko ari Imana ishoboye kandi Imana ikomeye ku buzima bwawe. Ndamya nashidikanya ko Imana ari iri hejuru ya byose, hejuru y'abami n'abatware, hejuru y'abakomeye, hejuru y'abahanuzi, hejuru ibiri mu isi byose. Imana yacu ikwiye gusingizwa, ikwiriye kubyinirwa, ikwiriye gutasirwa. Nihabwe icyubahiro ku buzima bwanjye, nihabwe icyubahiro ku buzima bwawe, nihabwe icyubahiro mu muryango wawe, nihabwe icyubahiro mu nzu yawe, nihabwe icyubahiro mu bana bawe. Imana nisingizwe, Imana nikuzwe, Imana nihabwe icyubahiro. Yibwire ngo uri papa, uri byose byanjye, yikurira amasaro, tibwire Imana ngo ndagushimye, ngushimiye imirimo yawe ikomeye kandi itangaje, ngushimiye kuryama nkaramuka, ngushimiye kwirirwa, ngushimiye kuba nari mu bitaro, ngushimiye kuba nari muri gereza, ngushimiye kuba nicara mu igare. Yibwire ngo ndagushimye, nibutse iminsi ya kera nkurambuye amaboko, mbaza imirimo y'intoki zawe, mbaza imirimo y'intoki zawe zose, umva mbuze uko ngira. Imana niyo gushimwa, niyo gusingizwa, niyo guhabwa icyubahiro, imirimo yayo ikomeye cyane kandi itangaje, niyo gushyira hejuru ku buzima bwacu. Haleluya. Umuririmbyi atangiye atubwira ngo cicikama wa nyanja we, ubwoko bw'Imana bwambuke. Nanjye ndabivuze, iyi nyanja iri imbere yawe nicikama mu izina rya Yesu Kristo, wambuke. Imana ibasha kukurinda ukaryama ukaramuka. Imana ikugejeje uyu munsi wa none yagusimbukije biriya na biriya na biriya na biriya, niyo nyanja iguhagaze imbere. Njyewe ntazi ishobora kuba iri kurara, ituri gutuma urara urira, ukirirwa urira. Iyi nyanja iri gutuma wumva utaguwe neza, iyi nyanja yatumye utari kubasha kumanura inanga ngo ubashe kuyicuranga, iyi nanga yakubujije ijambo, iyi nanga yakubujije. Ntago mbizi inyanja yakubujije amahoro, nicikemo kabiri mu izina rya Yesu Kristo, wambuke nk'uko Imana yaciyemo inyanja kabiri, Abisiraheli bakambuka, ifarashi n'uwo bihetse kabiroha mu nyanja. Umva, iyo nyanja ikuri imbere uyu munsi wa none, yibwire ngo cikamo nambuke mu izina rya Yesu Kristo. Umva, Farawo nakuva inyuma n'ingabo ze mu izina rya Yesu, urusaku kuri inyuma nirukuva inyuma mu izina rya Yesu, rukuri inyuma nirukuva inyuma mu izina rya Yesu, induri kuri inyuma ikubwira ko bitazashoboka, bitazakunda, kugiye gusama, kugiye kumwara, ntago uzasaba na no guzamwara. Farawo nakuva inyuma mu izina rya Yesu Kristo, inyanja ikuri imbere nisadukemo kabiri, ifarashi n'uwo bihetse nibyirohe mu nyanja, abakugambanira abarozi n'abapfumu n'abakonikoni n'abagutega ku miryango. Umva ibyawo Kristo, nabitesha agaciro mu izina rya Yesu. Bwire iyo nyanja icikemo kano kanya mu izina rya Yesu Kristo. Kuri uyu munsi wa none iyo nyanja nicikemo kabiri mu izina rya Yesu Kristo, kuko uri umwana w'Imana. Data yagutekerejeho uyu munsi wa none. Tugiye gukoresha ijambo riri mu kuva na none ibice byaho 14 ku murongo wa 13 haravuze ngo: Mose asubiza abana ati, mwitinya mwihagararire gusa murebe agakiza Uwiteka ari buzanire uyu munsi, kuko Abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Bwire nyanja ngo sinzongera kukubona ukundi. Uwiteka ari barwanire, namwe mwicecekere. Uru rugamba ntabwo uri kurugwana. Umva, Data ari kurwandura uyu munsi wa none, wicecekere mu izina rya Yesu. 24. Mu gicuku cyanyuma Uwiteka yitamururiye mu nkingi y'umuriro n'igicu, yitegereza ingabo z'Abanyegiputa bacikamo igikuba. Data yitegereza ibintu biri kugutera ubwoba, yitegereza ibintu byakubujije amahoro, yitegereza ibintu byakuzengereje, abirebe igitsure bicikamo kabiri mu izina rya Yesu. Akura inziga ku magare yabo, bituma akururika aruhije cyane. Data kura inziga ku magare y'ibitukurwanyije. Umva, abakugambaniye basubiranemo, abashaka kwirukanisha mu kazi basubiranemo, abakugambiriyeho nabi nagutekerejeho nabi n'abakuroze basubiranemo mu izina rya Yesu Kristo. Amagare yabo reka kururuke mu izina rya Yesu Kristo. Uyu munsi wa none imigambi y'abagome ntihame ku buzima bwawe. Erega Data nizitagira imirizo ngo zikomere isazi. Umwami akurengere, akwibuke uyu munsi wa none. Umubwire we wasatuyemo inyanja kabiri, ntabwo byamunanira gusaturamo kabiri. Ibiguteje umutwe ndetse n'ibikunanije, Data umva, amagare yazo, umva, inziga zazo zireduke uyu munsi mu izina rya Yesu Kristo.
akura inziga ku magare yabo bituma akururika aruhije cyane. Abanyegiputa baravuga bati duhunga Abisiraheli kuko Uwiteka abarengera akarwanya Abanyegiputa. Ibyagwigaga n'ibyakurwanyaga biguhunge mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ibyatumaga utabenguka ngo ushake biguhunge mu izina rya Yesu Kristo. Ibyatumaga udepoza amadosiye n'imirwa biguhunge mu izina rya Yesu Kristo. Ibyatumaga ugenda n'ugera aho ugera biguhunge mu izina rya Yesu Kristo. Wowe uri umuntu ukomeye, wowe urashinganye mu izina rya Yesu. Umva ngo Abisiraheli kuko ari kuko Uwiteka abarengera akarwanya Abanyegiputa. Umva wowe uri umuyisiraheli, wowe uri umuyuda, wowe uri ubwoko butavumika. Niba ushaka kumenya amakuru y'ibya uzabaze Balamu. Balamu yatumye kujya kuvuma. Umva ubwoko bamutumye nsanga ntibuvumika. We ntabwo uvumika mu izina rya Yesu Kristo. Imigambi y'abagome n'abi n'abarozi n'abapfumu n'abakonikoni iteshwa agaciro uyu munsi none ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo w'Intare. Mbi dushobora kuba uri kureba imbere ukabona n'inyanja, inyuma ukabona Farawo, impande n'impande n'imisozi, ariko reka inyanja icikemo ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ryatubwiye ngo Uwiteka ari buturwanire, natwe twicecekere. Bwira Data ku rugamba uhagazemo atari urwa wahu ubwo ari urwe, rushyire mu biganza bwe. Umubwire ngo ndwanirira nge nta ntwaro mfite, nge nta nkota mfite, nge simbashije, nge sinchoboye. Wewe wabashije kuregura ziransika ku magare, ifarashi no bihetse ukabiroha mu nyanja. Kubisiraheli ndwanirira, neshereza urugamba rushyira mu biganza by'Imana. Umubwire ngo wowe ni wabashije. Mbwira ndi burashe icyo ndi bukore cyo kandi bashe kurambura akaboko, numbwire kukarambura ndi bukarambura. 26 haravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati rambura ukuboko hejuru y'inyanja, amazi asubireyo ajye ku Banyegiputa no ku magare yabo no ku bahetswe n'amafarashi yabo. Data umubwira nara nakubwira urambure. Mubwire ngo icyo mbashe ni ukurambura ifarashi no bihetse birohe mu nyanja, njyewe nambuke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Data ne wakurinze ni nawe uzakurinda, nkuko ejo nabivuze, ahora ari maso ku mugambi yasezeranye ku buzima bwawe. Wanyanja weva imbere y'umwana w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Izere, izere mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Mu Baheburayi niho havuga ngo kwizera niko kwatumye Abisiraheli bambuka inyanja itukura, Abanyegiputa ari bakurikiye ngo bayisigaramo n'amagare yabo. Nawe izere inyanja ikuri imbere, uyibwire ngo tabwa mu nyanja nambuke mu izina rya Yesu. Kwizera kare kugutambutse kuri uyu munsi wa none. Akira kugirwa neza n'Imana, akira kurangirwa n'Imana, akira kwambuka iyo nyanja, akira ko iyo nyanja icikamo iri ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nabififura nusuye igishimo kuko nzi neza ko n'ibindi birimo. Erega sinzi ukubikora, inzira zawe zirakomeye. Sawe sirakomeye